Mwongeye kuramuka neza shuti bakunza Maris TV. Uyu munsi turi ku itariki ebyiri z'ukwezi kwa kane, tuba tuje mu makuru aramutse mu burasirazuba bwa Congo. Na makuru aza kwibanda ku mirwano n'ibindi byose bikugenda bibera mu burasirazuba bwa Congo, by'umwihariko bishingiye ku ntambara cyangwa se umwuka mubi uri hagati mu 23 n'abarwana ku ruhande rwa leta ya Kinshasa. Amakuru ndaza kwafatanyamo na Bwana Magarambe Theodore, umunyamakuru wa Maris TV kandi umunyamakuru ufite uburambe kuko aba yateguye amakuru atariho ivumbi. Reka aya makuru tubabwire ko tuza kuvuga ku bya ministri w'intebe washyizweho na Bwana Kisekedi, ubona wundi akaba ari Judite Sumirwa. Turaza no kuvuga kandi ku mirwano yaramukeza nyenyeri, tuza no kuvuga ku bwicanyi bukomeje kubera mu mujyi wa Goma. Sibyo gusa kandi, turaza kunyarukira no muri Side Kivu turebe niba hari inkuru zaba zihari, ariko kandi nago twakibagirwa ku myanzuro ikarishye yafashwe n'igipolisi cya leta ya Congo, aho bagiye gukora operasiyo yitwa Patanoile. Byose turaje tubigarukemo na Bwana Magarambe. Kindi nuko umutwe w'umuventure ukomeje kwihanganisha abaturage batuye Goma, aho rwose ngo babayeho mu buzima bubi, dore ko benshi bari gukandamizwa n'igisirikare cya FARDC. Kindi twavuga nuko igoma haba imyigaragambyo iteye ubwoba iri gukorwa n'abacuruzi kubera kubangamirwa n'ubuyobozi butari bwiza. Reka tore duhere mu mirwano yabereye nyenyeri. Bwana Magarambe, waramutse, ngo hayikaze hano kuri Maris TV. Waramutse neza, waramutse makuru. Amakuru ni meza cyane Bwana Theodore. Nishimiye kubona namwe mu biganiro. Ni ukuri pe, natwe turabyishimiye cyane kandi tuguhaye ikaze. Abakunzi ba Maris TV barakuzi kandi barakumenyereye, ahangaha ni mu rugo. Tugiye guhera rero ahangaha mu mirwano udutero shuma twatewe kuri M23 waduturutse aho ngaho za nyenyeri, ariko ntabwo byiza imara igihe kinini cyane, aho rwose ngo abafardes bari kumwe n'abazarendo harimo n'abamerisenari, ariko ngo ntabwo byiza bitinda. Ubu ni nyenyeri ahantu wabuhazi Magarambe? Ya agace ka Masisi ntabwo nakwirarira, singazi cyane, ariko experience mfite n'abagenzi banjye tumaze iminsi tuganira barakantoje. Ubwo ko nyenyeri ni mu gace ka Masisi ahagana ahitwa Murambi, ahagana ahitwa Ngungu. Kugira ngo mwanaganiriye n'umuvugizi wa M23 wa Mukanya, nibyo koko muri iki gitondo hari udutero twaje ariko tudakanganye, M23 basubije inyuma cyane ko ari leta n'abambari bayo batera. Ariko ahangaha hari ikintu gikomeye cyane ntekereza ko aricyo cyahabaye. Ejo nimugoroba twabivuze kuri Bingwa TV. Iyi nyenyeri rero na Murambi ngo arahitwa hari igikuyu ngo tubitwa Gasuku. FARDC ejo bundi ku munsi wa Pasika bari bahembwe, noneho banywa kanyanga nyinshi cyane, inabongoza ibategeka kujya gutera M23 kuko bari babonye izindi mbaraga zo mu mutwe ariko z'ikiyobyabwenge, noneho baragize rero M23 irababona, ariko irakoramo operasiyo ngira ngo zizandika mu mateka ikomeye. Nkuko 52 bose basize ubuzima, habura n'uza kuvuga amakuru, niyo mpamvu aya makuru atamenyekanye. Abantu 52 bose bahasize ubuzima ako kanya mu minota mike cyane. Uyu munsi rero bikaba bikekwa ko utu dutero shumi twajutse tuba nuko bashaka kujya gufata imirambo. Aya makuru ntabwo aramenyekana, ariko imboni yanjye iri hariya niko yatubwiye kuva nimugoroba n'ubu nuko bimeze. Ya niba nta kindi kibazo wenda twakomeza nayo nateguye make ngira ngo mwabyumvise, bimaze no kwemezwa ko Judith Suminwa ari yari wabaye minisitiri w'intebe wa Congo Kinshasa, akaba ari we wabaye premier ministre wa mbere w'umugore mu mateka y'igihugu cya Congo.
mu mateka ya Kongo. Nibyo koko Intare Tours and Travel Agents icuruza amatike y'indege ku giciro gito. Sibyo gusa kandi bajyana n'izindi serivisi zirimo nko gukodesha imodoka, touring, gutembera ndetse n'izindi nyinshi. Bakorera hano mu mujyi wa Kigali mu nyubako ya Tropico Plaza. Winjiriye neza aho Plena kesi bibikorera, ugenda ubona ikirenge kigahita kikwinjiza aho bakurira. Bafite n'ishami hano Remera munsi ya CSS Zigama. Ku bundi busobanuro bahamagara cyangwa ubandikire 0780164. Intare Tours and Travel Agents bakora amasaha 24/24 kandi iminsi yose. Siporo n'ubuzima. Ndasubiramo, siporo n'ubuzima. Niyo mpamvu Shalom Sport Equipment yabazaniye ibikoresho byose bya siporo utasanga handi ku giciro gito. Hari za mashini zikoreshwa muri gymu yabizo kwirukankaho ndetse n'izo kunyonga. Bagira ibikoresho byo kogana, bagira imipira nka basketball, football, tennis n'indi myinshi cyane. Bagira imidari, bagira ibikombe, mbese ibikoresho byose uzi nawe bikoreshwa muri siporo. Yemwe bigo by'amashuri, za club, yaba izaba kratika ndetse n'izindi nyinshi zikora ibijyanye na siporo, amajimu ndetse namwe bantu ku giti cyanyu, nimuze mwihahire muri Shalom Sport Equipment. Bakora hano Godiare ni ku cyapa bisi zihagararaho. Bahamagare cyangwa bandike kuri WhatsApp ni 0788 4 3 3 2 5 2. Abenshi mu bakongomani ntabwo bakiriwe, aracyari mu gihugu kigifite imyumvire imeze nk'ibihugu byinshi byo mu Barabu batumva umugore ko ashobora kuyobora. Abandi bakavuga ko nubwo yagizwe premier minister ko ngo yaba yarafitanye ubundi bucuti budasanzwe na perezida Tshisekedi. Ibi byose biracyarimo bitohozwa. Hamugani ibitwiyeze kubyumva ko Kisekedi buriya rwose hari ukuntu ajya agera gutya, ariko nyine ubwo twagiye ubumvikanye twakomeje. Uyu munsi mu mujyi wa Goma abazalendo babiri bamaze kwicwa. Ariko Purito Gato, utarakomeza niyo nkuru, hari amateka make waba uzi kuri Judith Suminwa? Ni muntu ki? Wongori tarwo se narimo natangira kuyarebaho ndaza kuyava imuzi. Ndaza kuyaguha gusicyonzi nuko nubundi yari ministre ufite ushinzwe ubanza n'iterambere ry'abagore. Hanyuma rero dukomeje nakubwira ko mu mujyi wa Goma abazalendo barashe abantu babiri. Umwe w'umusore bahise bamurasa ndetse banamuteragura n'ibyuma bashyira umurambo. Ntava mu mwuka bamugejeje mu bitaro bya Goma. Ayo abaye ubuturi saa yine ni mu kanya saa mbiri bibaye. Kandi bibaye muri province ya Katanga. Abashinwa bagabwe ibitero, umwe amaze kuhasiga ubuzima, abandi bakomeretse bari kujyanwa ku bitaro. Bakaba bavugwa ko ari abazalendo bagabye ibitero ko muri kariya gace ka Gatangira. Ikintu cy'ubuzalendo cyari kitarumvikana cyane, ariko turi kubona umurambo bari bawuri hafi. Ikindi wavuze n'imyigaragambyo wavuze ko ikomeye, ariko kuba ari Goma batubwiye ko itari ikomeye cyane. Uko ni gita n'imyigaragambyo aho abacuruzi bakomakomeye n'abandi bacuruzi baciriritse ejo bafunze amaduka yabo kubera ko bakwa imisoro ihanitse cyane. Imisoro ya Kongo rero ko iteye impamvu bavuga ko ihanitse nuko basaga imisoro n'inzego nyinshi. Ubu nari mperutse bavuga ko ku mipaka honyine usanga hari serivisi 14 kandi zose zisaba umusoro umuntu umwe. Hari urwego nyine rushinzwe abinjira n'abasohoka nabyo ari icyo basaba, umusoro ari icyo basaba. Hari polisi, hari ingabo, hari anere, hari deniapo. Ni inzego nyinshi cyane zose zisaba umusoro umuturage umwe. Ibi rero bikaba bimaze kurambira abaturage. Rero abo mu mujyi wa Goma
bigorana n'ibindi bibazo bisanzwe bari batwije umutekano muke uba bari enclave amasaha y'akazi yabo ntabwo ari menshi ugereranyije n'andi mu gihugu bakibazo bakomeza kwa kwiyo misoro kandi mu by'ukuri basa naho badakora nkuko bakoraga mbere. Ikindi rero ni cyakindi cy'uko abapolisi ba Kongo batangiye gahunda ngo kugenzura umutekano bakoresheje indege z'amadrone bagenzura umujyi bizahera mujyi wa Kinshasa ariko ngo bikomereze yose ibingibi ngo byaje kugira ngo bage mu buryo bari kwitegura ko bashobora kuzaba imyigaragambyo imyigaragambyo rero ngo ikazajya ibafasha kugenzura abafite indwara akaba ari buve birukankaho n'ibindi byinshi cyane n'ibindi bisa n'akavuyo birunze aho ngaho ntanamenye no gusobanura neza iyo operasiyo rero ikaba yari iteganyijwe gutangira uyu munsi. Iyo operasiyo bita Mpata Noile ngo ni operasiyo igiye gukorwa n'igipolisi cya Leta ya Congo aho rwose ngo byatangajwe ku munsi w'ejo hashize ari ku itariki ya mbere bitangajwe na komiseri mukuru w'igipolisi cya Leta ya Kinshasa ngo yavuze ko iyo operasiyo yahawe izina rya Mpata Noile izakorerwa muri Kinshasa n'ahandi mu zindi ntara zigize iki gihugu nk'uko byatangajwe. Operasiyo ifite inshingano zo gushimangira umutekano w'abaturage mu mijyi no mu mavirage mu kurwanya ubujura n'ubwicanye by'umwihariko bareba ngo ko hashobora kuba nacunga umutekano mu rwego rwo kwinda ko imijyi itandukanye ishobora kugenda ifatwa n'igisirikare cya M23. Ya ibyo nibyo yatangaje ariko nyine ibyinshi tumaze kubimenyeranye mbivuga ahagaragara ibyinshi bavuga abari n'amagambo barunze aho ngaho cyo kuzareba ni feasibility yabyo n'ubushyirwa mu bikorwa byabyo naho ubundi amagambo ya Kongo ni menshi. Naho rero ngo ubuyobozi bwa M23 bwihanganishije abaturage bagoma bakomeje kwicwa n'ihuriro ry'ingabo za guverinoma ya Kinshasa ngo maze bagira icyo babusezeranya mbese ibabusezeranyije ko bagiye kuba babanda ndetse no kubatabara vuba bidatinze nk'uko byeze kuvugwa n'umukuru w'iri huriro AFC ariwe Bwana Corneille Nanga aho rwose ngo M23 ibinyujije ku muvugizi wabyo wayo wa politiki Lawrence Kanyuka ngo yashyize inyandiko hanze maze akoresheje urubuga rwa X kuri wa kabiri ku itariki ya kabiri aho Lawrence Kanyuka nyine umuvugizi w'umuvento bya politiki ngo yatangiye avuga ko bifatanyije n'abenegihugu batuye Goma mu kababaro barimo ko gukomeza guhangayitwa no guterwa ubwoba no gufatwa ku ngufu ubujura bukabije guhohoterwa kwicwa n'ibindi ngijo ryo kuri 31 rero nibwo hishwe wa mushoferi witwa uyamwita Adolphe uyu mushoferi yishwe n'abawazarendo kandi ngo ari umushoferi utwara imodoka zo mu mishinga mpuzamahanga aho rwose rero ngo Lawrence Kanyuka yakomeje yamagana ubwo bwicanyi n'ihohoterwa rikomeje kubera muri Goma ngire ngo mu cyumweru cyabanjirije iki ngiki nibwo hari hahishwe wa mugore ngo arashwe bakavuga ko ngo ari isasu ryayobye ariko kandi ngo bamwishe babishaka so rero ubwo bwicanyi M23 yagize iki buvuga ivuga ko vuba bidatinze bagiye kunga mu ryo Corneille Nanga yavuze ese Bwana Magarambe ukurikije imirwano igeze ubu ngubu urabona M23 ibyo yavuze kuko biza kuborohera kwita bishya mu bikorwa ya urakoze cyane mbere yuko tubira kuri ico ngico kubishyira mu bikorwa nagira ngo nongere kuri ibyo kuko bibagiwe ifungwa rya tonato ry'abaturage bazira ubusa bazira ibitekerezo byabo n'iri joro tuduturiye Gisenyi muri Goma humvikanye amasasu twabyumvaga kandi batubwiye ko ari ibikorwa bibiga bishwe inyuma n'abo bazarendo kwiba gusahura kwica gutoteza no guhohotera abagore no guhohotera benshi batavuga rumwe nabo ari ikintu cy'urugomo ku buryo abenshi mu baturage bamaze kwinuba bavuga batari ko M23 yabigeze kugira ngo iri dutabare urugamba rero iyo rugeze mu kanwa k'umuturage no mu mutima we ruroroha
Yeye mbiyentura imadu kufatari ya materituari yose kwa rata kukabizi imadu kukoza nikile ngeno muyandi Yego Ikabizi ngurusumuji wa goma Abatura kumgabu yumusu kumera akaga bari moka mateso ni o teruko makore nukwa na reta Yumusu barashaka mbiyentura Yere kuza kufata umuji wa mbiyentura wa goma Yego Iyo ndiye kukusa mbiyentura wa nanungo Icyo barwanira ni goma bararwana kugerikisha cyangwa guko byatangajwe na nanga ariko banavuze ko mu minsi mike bazafata goma banafungure ziriya nzira ziva mu mahanga ziza goma ibi bavuga rero iteka ibyo emezentu bivuga rimwe na rimwe ibishyira mu bikorwa ugereranije n'ibyo Kongo yizeza abaturage bitajya mu bikorwa yego Mbona byoroshye rwose gusa nyine twakwibutsa ko umujyi wa Goma harimo abasirikare benshi cyane nibyo ranye nashaka kugira ngo nshingireho harimo abasirikare benshi harimo sadeke harimo bari abose tutarondora n'iriya mitwe ya FDLR n'ibiti byose harimo na monisiko ndiri agenda yacyarimo nubwo bafata umujyi wa Goma ariko byasaba nanone imbaraga zikomeye z'umurengera ntekereza ko wenda kuba batarawufata baba bakirimo kwisuganya kwitegura kugira ngo barebe strategi na tactique militaire zose zishoboka kugira ngo bakire abo baturage mu kaga ibyo niko ntekereza yego hari amakuru yagiye agaruka kwizi situation za Goma bavuga ko ngo kubera ko ngo amahanga arimo Amerika arimo European Union arimo abashinwa ngo kubera ko Goma bayifata nk'ikiryo cyabo cyangwa se nk'umujyi wabo ati bizagura mu Ventura kuba yafata uno mujyi mu gihe batarabanza kujya mu biganiro n'aba bashinwa cyangwa se na Amerika mbese mu gihe mu Ventura izabe bikoze ko kwitabanje kujya gucinya inkoro kwa bazungu urabona bizabihera bwana magarambe nda Kongo y'abashinwa baho nda Kongo ya Amerika baho nda Kongo ya Sadeki baho ariyo Kongo suvere y'ukigenga uvuze gutyo se wabo yirengagije ko abanyekongo bafitiye akamaro cyangwa se ibiva muri Kongo bifitiye akamaro bazungu twavuze haruguru amanyanga niyo emeventuri iri kurwanya ngayo n'ibyirwanya ibyo birimo ngekereza ko senikuru y'abashinwa turareba ibya bikorwa muturage akabaho nabi ubukungu bw'igihugu bwose bwerekera hanze ibyo nabyo biri mu byo nangarwanira ntekereza ko ari ibyo ngibyo naho kuvuga ngo abashinwa n'ibiki Kongo ni Kongo ni y'abakongomani n'ibibazo bya Kongo ni abakongomani ubwabo batice ngo babikemure bagategereza hanze niko kako kavuyo k'inyungu usanga ubukungu bwabo bujya hanze aho kugira bugira abatura tekereza ko ibyo emizentu birwanira na AFC n'ibyo ngibyo biri mu cyabarwanira ibyo barwanira ngira ngo kuba ubwo bukungu bujya mu mahanga kujya mu mahanga nta kibazo kirimo n'ubundi muri Kongo nta nganda zihari zo kubitunganya ngo bijya mu yindi segiteri bizajya mu mahanga ariko n'ibijya mu mahanga bimubuyemo biva mu mahanga bize biri kuri entere y'umuturage byiye kuba kujya mu mifuka y'abayobozi icyo ni cyo kibazo gihari umuntu yakwibaza ati mbese abo banyamahanga cyangwa se abo bashinwa abo banyamerika bazemera guhomba akayabo k'ifaranga ryabo bashoye mu birombe bya Kongo ibyo bashora byose si ikibazo ibyo bashora byose nigiye kujya mu mifuka y'abayobozi nicyo ndavuga bijye bibeho ku nyungu z'umuturage uhakurirwe ibikorwa remezo imihanda ibibuga by'indege byiza umwana yige amavuriro bikore n'igisirikare umutekano ugaruke bikomeye igipolisi kiri porofesiyoneli nibyo tuba dushaka kuvuga nuko ayo mafaranga ava hanze ntacyo amariye umuturage naho umunyamahanga we kubana n'ibindi bihugu si icyaha rwose bafite icyo bamariye Kongo na Kongo ibyo ariko ibyo ngibyo bibeho ku nyungu z'umuturage ntibibeho ku nyungu z'umuyobozi
Reka dukomereze ku nkuru ivuga Kongo Kisekedi yabagerageje kuraswaho mu mujyi wa Kinshasa. Iyo nkuru ugeze ugira icyo ukurikiranaho? Nagiye mbibona muri social media ariko ntabwo leta yari yagira icyo itangazaho. Agataho nanjye nakwifata sinzi icyo mvuga. Ariko se kuraswa kwa Kisekedi urabona koko byashoboka bikurikije dukurikije n'ubundi ibyavuzwe na Koneyi Nanga ni ibintu bishoboka cyane. Bagizemo ikikango bagendeye ku magambo Koneyi Nanga yavuze ko bagiye gufata imijyi igiye itandukanye intara zitandukanye zirimo Congo Centrale, zirimo Katanga, kugenda ukagera Kinshasa. Ngo umwuka wari uhari Kinshasa ngo wari wo kuvuga ko Koneyi Nanga yabaziye, ngo niyo mpamvu rero habayeho gupanika kwinshi cyane. Ayi nuko nabyumvishe, ariko se koko urabona bishoboka, urabiha amahirwe angahe kuba aka kanya M23 yabigeze muri Kinshasa? Ariko nta kidashoboka n'ubundi. Ubwa mbere muri Kongo perezida araswa, yaguribuka Kabila yararaswe. Kandi abamurashe ntabwo ari NPC bari bahanganye, n'abandi ni abasirikare be. Ariko kandi uzirikane ko perezida aba arinzwe cyane. Ibyo rero sinapfa kubyumva vuba, ariko muri iyi si ya Rurema nta kidashoboka. Gusa ariko ni ugukekwa nyine ko baba bamugabyeho ibitero, ariko njyewe ntabwo mbashingiraho ngo mvuge ngo ndabizi. Oya, cyane ko nta rwego rwihariye nigeze numva rubyemeza. Tujye ukomeza n'amakuru. Reka tujye ku ino nkuru ivuga ku bijyanye n'imyigaragambyo ngo yabereye Goma. Wigeze kwivuga ko itari ikomeye, ariko se abacuruzi bayikoze bamagana iki? Bamaganye imisoro. Imisoro bavuga ko hari imisoro y'ikirenga basabwa n'inzego nyinshi, baravuga batariko urwego rusinye imisoro gusa arirwo rudufasha ruzajya rusoresha. Kandi nanone w'agaciro kukibazo turimo kuko baradusaba gusora menshi kandi ntayo twije. Nicyo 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 basabaga. Bari bafunze amaduka ejo, ariko kugeza uyu munsi igitondo bayafunguye. Reka musabe ko twanyarukira muri SIDEC ivuga toya, aho mbona ngo guhonyanga uburenganzira bw'abanyekongo b'abanyamurenge muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bikomeje kwiyongera umunsi ku wundi. Nituhava tuze gusoreza ku nkuru cyangwa se ku busesenguzi bugaruka ku ijambo cyangwa se ku kiganiro Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yagiranye n'ibinyamakuru birimo Radio Dice na Radio Royal FM, aho rwose yavuze ko kuba amahanga cyangwa se na Kongo muri rusange mwikoreza ibibazo byayo, ati bingana no kwikorera umurambo w'impyisi. Ndetse anavuga ko abanyekongo bakwiye kuba bakishakamo ibibazo ngaho kugira ngo bakomeze bamwikoreze ibibazo nawe adashoboye kwikorera. Ibyo byose rwose ibinyamakuru byinshi byagiye bigarukaho, nanjye ndashaka ko tuza kubisoreza, ariko tubanze kuri ripoti zi muri SIDEC ivuga na Magarambe. Ibyo bavuga nibyo rwose. Abanyamurenge bakomeje guhohoterwa ku buryo bukomeye cyane. Nejo mu rukerera honye umupolisi wurije indege bamujyana kumufungira Kinshasa, ufite ikweta rya majoro witwa Toma, yajyanye n'undi munyeshuri wigaga i Bukavu kuri Yeswe. Bazira ko gusa ari abanyamurenge, ari abatutsi. Ikindi ngo baba barabumvise bari kuvuga Ikinyarwanda, kandi kuvuga Ikinyarwanda ni ururimi rwabo rwakavukire rwa kera. Ibyo bije byiyongera nanone ko gufungwa kwa buri kanya, itotezwa no kuba badafite uburenganzira bwo kugenda no kwisanzura nk'abandi bakongomani.
ibyo biri muri sidikimbo biri muri noro kimbo biri turi mubahema ibyo ni ibintu bizwi kuba babyamaganye nta gice kirimo n'ibintu bimaze iminsi byamaganye ariko bigatanga umusaruro ahubwo ugasanga amahanga aje gushyigikira ababatoteza n'ababica barimo na FDLR murabizi n'abariya bandi bakomoka kuri FDLR bose na leta so ngayo rero na andi makuru se yabavuga wenda ku mirwano ishobora kuba yabereye habaza Uvira ara umisozi ya Fizi ko nzi ko akunze kurangwa n'amakuru menshi amirwano muri ino minsi itatu nta mirwano iheruka imirwano iheruka hamwe nakubwiye ngo ni mu Gitumba aho abarundi basubiranyemo n'aba Mayimayi ariko ubu ngubu haragahenge n'ejo twagerageje kubaza na mu gitondo na mbyutse mbaza baramwe kugeza uyu munsi kugeza amasaha amahoro ko ingabo z'abarundi zikomeje kuzamuka muri kariya gace uko n'inama zikomeje kwiyongera ngo zishaka uburyo batera abirwanaho ubu ni nta yandi makuru yabyacitse nigeze numva kugeza ubu reka mbuko tujya ku ngingo isoza andi makuru tugeze aha ngaha avuga ko ya mirwano twavuze yabereye muri Masisi ari mu bice bya Nyenyeri ubu ngubu yanakomereje aho bita ku musozi wa Ndumba uri mu ntera y'ibirometero bike n'agace ka Ishasha muri groupement ya Mufunyi ngo aha ngaha ni muri territoire ya Masisi nk'ibisanzwe ni ibitero byagabwe na FDLR nanone n'abayifasha kurwana aho byemezwa ko babigabye mu bindiro bya M23 nyuma yuko agace k'umutwe wa M23 waramaze igihe kitari gitoya babirukanyemo ku ruhande rwa M23 nacyo baravuga kuri ibitero bagabweho kuri uyu wa kabiri gusa amakuru ava mwabira bice avuga ko M23 yagerageje kwirwanaho ndetse yabakubita ibasubiza inyuma kugeza n'ubu ngubu aracyari kumvikana urusaku rw'amasasu make make ariko y'imbunda nini cyane ziremereye reka dusoreze ku ino ngingo igaruka ku kiganiro His Excellency Perezida w'u Rwanda Paul Kagame yagiranye n'itangazamakuru aho yavuze ko arambiwe abamwikoreza ibibazo bya Kongo ati ko bingana no kwikorera umurambo w'ipyisi ese bwana Magarambe umurambo w'ipyisi waba uzi uburyo kiremeramo ya jambo ngirango ngombe kubwira ko umuntu umwe ku isi ashobora kugira ukuri kugasiziki iki yose iri mu mafuta yakuwa Perezida Paul Kagame niwe perezida wenyine mu kibazo cya Congo ukigerageza akavugisha ukuri uko akumva ni ukuri iyo avugisha ukuri rero kiragaruka ikamukoreza ibibazo bya Congo hari n'ibyo abakongomani bonyine bavuga batari ko se ko turi kubona n'inzara iri kwica abantu iyo za Kinshasa ni Kagame wabiteye yegora ese amavunja ni Perezida Kagame wayateye ese gutinda gushyiraho guverinema Perezida Kagame ni byinshi cyane ni ukuvuga ko kugira ngo Kongo yiyemeze responsabilite cyangwa irresponsabilite yabo mu bibazo kandi bafite bagomba gushaka uwo babyitirira kuba yavuze biriya rero tekereza ko atari ubwa mbere abivuga njyewe namushimira ni ukuri pe ntabwo ari umugabo urya indimi tekereza ko ari Imana yamushyizeho kugira ngo aze agaragaza ukuri kuko yaravuze ngo igihe cyose ikibazo cya Kongo kitazakemuka biturutse mu mizi no kureba impamvu yabyo igisubizo cya Kongo kiracyari kure nk'ukwezi ibyo ngibyo ntibo yari bashaka kubyumva FDLR iri hariya niyo ijya ivugwaho barareba M23 bose
Mugenzi Terere yirukanye abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda benshi nabiyabikomeje. Yego. Inkambi zuzuye hirya no hino ku isi n'abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda b'abakongomani. Mugenzi Terere yabigishije ko atari abakongomani ngo ari abanyarwanda. Ikibazo kitarabonerwa umuti ntabwo ikibazo cya Kongo gikunze kuzagira. Ni ukuri pe. Ngira ngo rero kumwikoreza ibyo bibazo byose bya Kongo n'ibiki niba yashatse kuvuga batariko ni nko kunyikoreza iyo mpyisi ariko bivuze byinshi cyane. Yego. Ya gusa njyewe nashimye ijambo yavuze na iryo ubwaryo risesenguye nta n'ubundi busesenguye rikeneye. Reka rero ngushimire kumwanya wawe wo kutugezaho amakuru uhaye Maris TV. Yakoze cyane. Tuze gusubira mu makuru akurikira. Yego yego. Rero yari Bwana Magarambe Theodore akaba ari umunyamakuru wa Maris TV aho atugejejeho amakuru yateguriye. Ndetse kandi mbabwire ko udashobora kuva kuri mikoro n'abagejejeho. Itangazo cyangwa se ubutumwa bwo muri Rapid Technology, aho muri Rapid Technology ari ahantu honyine ushobora kuhakura ibikoresho by'ikoranabuhanga birimo nka za mudasobwa, computer z'ubwoko bwose ndetse n'amasaswari yazo. Aho rwose bafitiye imashini nziza za Dell, za Lenovo, za HP, za MacBook ndetse n'izindi zigezweho, yaba iza laptop ndetse na desktop kandi zifite karita ya mbere. Ati bafite imashini nziza rero zo mu bwoko bwose kandi banafite imashini ashobora kugufasha muri office, ashobora kugufasha mu masomo, dore ko banafite promosiyo za amezi atatu. Batanga amahugurwa ku babyifuza, yaba ajyanye na mashini cyangwa se ajyanye n'ubundi bukorikori. Ndetse kandi ngo batanga amasoko ku babyifuza ndetse no ku bigo byigenga, aho rwose bashobora no gukora shipping mu bihugu nka Dubai ndetse n'Ubushinwa. Rero bafite promosiyo ya top up, ahuza n'amashini yashaje yakoze, ubundi ukongera amafaranga make wagwa mashini nshyashya. Iyo ubahaye umukiriya baguha komisiyo y'ibihumbi 10 na 20 hagati y'ibihumbi 10 cyangwa 20. Ati ngaho nawe rero utambuka wasanga hari umujyi aho bakorera, iruhande rw'inyubako yo kwa Makuza, MPC Plaza, cyangwa se ni munsi gato rwose y'inyubako ya Simba, aho Simba mu mujyi ikorera ku muhanda wa KN 76 City. Bahamagare cyangwa bandike kuri WhatsApp ni 0788 916 963, ndetse no ku mbuga nkoranyambaga hose bitwa Rapid Technology, yoni nga Facebook cyangwa se Instagram, bakarangiza bakubwira ngo join the digital life, ubuzima buri digital rwose, nawe butaryoheye, nawe rero ubu joining ubundi nawe uhinduka mu.com nyine. So rero reka nkomeze mbabwire ko kujya muri group ya WhatsApp ya Maris TV bigufasha kubona amakuru uri uwa mbere, akakugeraho bikoroheye kandi bitakuvunye. Ikindi ni uko ku bantu bari mu bihugu nka Amerika, abantu bari mu bihugu nka Canada, bari mu bihugu by'i Buraya, bari muri Europe yose, bari muri Australia n'abari mu bihugu bya Asia, tubakanguye gukomeza gukora join, mukande kuri join kuko bizajya bibafasha kwita mubona amakuru mu buryo buboroheye. Kandi ni byiza rwose kwinjira mu muryango mugari wa Maris TV kugira ngo ube umunyamuryango wa Maris TV mu buryo bw'iteka ryose. Rwose turabakunda cyane, niba namwe mudukunda mubitwereke, ubundi tumukomeze kuva mu buryo he tujya mu bundi, kuko Maris TV yiyemeje kubagezaho amakuru 5 kuri 5. Nta kuryama, nta kwicara, icyo twiyemeje tugomba kukibakorera kugira ngo namwe mukomeze muduhe icyizere kitagabanyije. So rero reka mbashimire kwa makuru dusoje uyu munsi mu gitondo, reka tuze gukomeza andi makuru aza kuza nyuma ya saa sita n'abandi basesenguzi cyangwa se abandi banyamakuru basanzwe bakorana na Maris TV nk'ibisanzwe. Thank you so much, mugire igicamunsi cyiza.